yuko hari umudiaspora wahaye miliyoni nye Brazil ngazimushikirize miliyoni zo samwe n'umunani ibi bintu rero nabyo tugiye kubikurikirana imodoka zinga hagendamo ari bitse abantu n'ibibazo by'abantu nabyo tugiye kubikurana yewe ntaramubona Penina ndashaka kubanza kwibonana na Penina amaso mu yandi akambwira akantu kukandi hanyuma Brazil nawe icyo gihe nawe Boribu nawe ubuta ukoko kutabira ntabwo guhinye nawe kwa mugira nawe kwa mugira eh ribu erekwe dukora byose ribira tureba ribira maso Rwanda investigation biro kandi bakora neza ah ribi kora neza ribi kora neza Brazil rwose ntabwo iyo bintu narimbizi najyaga numva abantu bavuga ngo Brazil ariko simbizi ariko Brazil niba ari ukuri koko kuzima waruduri biti MTN ntabwo yimutse ntizigera yimukira cyahari ibimenyetso bizagaragara uwohereje amafaranga nawe aracyafite screenshot aracyafite ibimenyetso ibyo byose bizagaragara ko nibwira yuko umudamu nkuriya nka Penina ntabwo yaza gusebya umuntu nkuriya byaterwa bashobora no kumuntu ashobora no kubaterana reka mbaza nkubwire Brazil ibyo bintu sinari mbi muziho nagiye numva abantu babimuvugaho ariko sinarizi ko ibyo bintu bihari ariko mu gihe byaba bibayeho cyaba ari ikibazo ntabwo nari mbi muziho ubusikama burakaze ubusikama nyine ubuteka mutwe ubuteka niba ari ukuri ubuteka mutwe buragwiriye muri gisi ubuteka mutwe buragwiriye muri gisi urabona umuntu yizera umuntu ngaramubitsa amafaranga akamutuma ku Rwanda uzankore iki niki erege iyi ni groupe sinyikweretse buriya mfite groupe banyoherereje iriho abantu benshi iriho abayobozi iriho abaki za zero isatrani za hano mu Rwanda nyinshi witugira ubwoba urabyumva neza hari ibintu rero ureba ugasanga ukibaza uti ariko ibintu bimeze bite ibi bintu bisa bite bigenda bite kubera iki iyo umuntu ajya gukora ubuhemu ntagira isoni buriya ni nka garase ajya guterwa ivi na Efuremu garase na Efuremu ubwo Efuremu yavuga ati mu mateka mu buzima bwanjye bwose nta wundi mugore nigeze nambika impeta wabyumvise neza nta wundi mugore yigeze yambika impeta ariko yarabikoze Wemana we sindirira imbetazi jewe wabyumvise neza sindirira imbetazi ntawe ndaramuzura urye ntawe ntahiwe ntawungaburira ntawunywesha ntawugira gute iki ni igihugu kigendera ku mategeko muri kigano n'ubundi urumva rero ndabonye warota kukurumva baza wumve Claude Nanjye ni imfungwa muzatere kamera mu mvuge ariko Rwema yavuze abantu avuga ko ari injiji batize amategeko urumva wabyumvise yavuze ko abantu ari injiji batize amategeko cyakoze nashimye umugore we yavuze ati abanyamakuru bose bafite uburenganzira bwo kuvuga abavuga ni mubareke bavuge bafite uburenganzira ntihagire uwabuze kuvuga kubera yuko buriya nshingiye ko jyewe hari ibimenyetso nifite nashaka kurekura za rokete ubu tuvugana n'ibimenyetso byo muri ba batanze ibirego n'abametere babona amaze kubishyikira agenda bifite wabyumvise ijambo ryitwa ngo ni enjiga miliyoni imwe na mirongo itanu miliyoni eshanu ibihumbi icumi by'idolari ibyo byose byakiriwe kuri nimero ya Rwema Rwema yari afite nimero za telefone nizo zakiriye ayo mafaranga kandi zibaruye mu mazina we yari ibintu bya Rwema nta n'icyamagana taratu na mirongo itandatu n'umunani ku bya Yongwe mbyirukansa se hari ubwo ndi mu muhanda ngiye n'amaguru ngenda ntabwo ndi mu muhanda ntabwo ndimo ndirukanka n'amaguru yagira ngo yungukire mu yindi mishinga runaka ba bandi batazi wabyumvise neza none hacuruza amafaranga ataraye izo nizo ngaruka rero zirimo ziragenda zigaruka rero abanyarwanda bakunda amatiku wabyumvise uzatwarira amafaranga ibyo bakabara ibyo bareba bakabaza pasta kodi kujya se rugira urusengero he bakabara ibyo bareba uko se ntazongera kuyigenda iriya modoka se do nzamuye ikiganza Rwema niya modoka ntazongera kuyigenda iriya modoka igiye gushakirwa abakiriya bayigure kuri make wabyumvise neza hanyuma n'inzu nayo izatezwa cyamuna azagurisha cyangwa se ntazabura uko abigenza ariko mu mitungo afite Rwema hari imitungo agiye kugurisha mugiye kubona Rwema n'Imana nimugira neza agasohoka ntazongera gukandagira modoka yitwa VWT cyangwa RAV4
cyangwa ashobora kuzagura nka karava gaciriritse cyangwa kavatiri noneho imana ishaka kumuringaniza natwe tugenda muri zarafa kuko ba baraka Ruberi na piyo nikaba yavuze ngo Rwema afite imodoka ikomeye cyane ngwihenze ngo ugenda muri rafa rero ubi imana uwishyize hejuru imana imucisha bugufi pastor burabuhanuzi buhanurira Rwema cyari bimeze bita abantu benshi bavuga ngo nturi umuhanuzi rero kwizera w'urugendo ni wanyibukije kiriya kiganiro na baraka Wana kwicyo gihe hari hashize amezi 9. Urabyumva neza? Yego. Muri bukaneza Rwema ni umuntu wajinyoye yangwe sana. Sana yafunze. Yacukumbuye yongwe aramucukumbura ati yongwe nta bushobozi yongwe yakoze ibigize ibyaha yongwe byagenze gutya ati bagiye banyegera nk'umunyamategeko abagira inama nk'umunyamategeko ntibagwe mu byaha. Wabyumvise neza arangije rusasa ajya kuri Jean Paul Nkundineza arasesengura Jean Paul Nkundineza amusesengura bye aramusesengura asesengura Jean Paul ati ibi nibi bigize ibya kuki batande bagiye nka Rwema ngo nye mbahereza ikintu cyitwa ukuri mbagira inama mu mategeko ege hayo shahe nge mbahukuri mu by'amategeko ati Rwema ati mujye muze nge ndi umunyamategeko ati mujye muze nk'umunyamategeko mbagira inama mwe kujya mukora ibintu byagusha mu bya wabyumvise neza bivuze iki rero bivuze ngo ibyo byose ni bimwe Rwema urumva Rwema yiyemeye kuba ntabwo twatinya kubivuga oya ntabwo yiyemeye neza oya banza wumve se banza wumve ndagira ngo ntumwe numvise uwitwa ngo ni Sam ngo niba ari Sam uki kuri channel yo iraho n'umuntu w'umukobwa bari bicanye ngo ningirwa abahanuzi niba ningirwa abahanuzi ibyo navuze byasohoye cyangwa ntibyasohoye ngo ningirwa ingirwa ahubwo nongeye mvuga nibindi se iriya modoka Rwema yagendagamo n'inzu batuyemo iraza kujya ku isoko noneho kugira ngo bemere ko ndi umuhanuzi oya bizabaho ureretswe sija ntacyo oya ntabwo neretswe sinanahanuye kwanza none nshize mu nyura bwenge biratezwa cyamunara cyabiragurishwa bisanzwe wabyumvise neza ngewe ndi umuntu buri serious technique ifungo rya Rwema ryakiri gute ku ruhande rwa abanza wumve iyo hataza mu bwiyemezi bwa bamwe n'ibiki ngo ntabwo yangurije amafaranga none se ko nari impari ngewe kuri Rimbu nasandirira n'umukameramani we bariya ziriya mpigi zari zihari mwagiye gusura Rwema kwa gatandatu Rwema wabonye ameze tariki ya 10 kwa gatandatu tariki ya 10 first of all ukijya gusura Rwema wamubonye ameze ate ari mwisura imeze ate Rwema nubundi yari yambaye amapingu none se yari ameze ate nyine ya courage ziwe bwa busesenguzi ntatinya kuvuga ko amashagaga yari yashize cyangwa wabonaga ari kwa kundi nyine gifite confidence zo kwihagarara ikigaragara yavuze yuko afite yishyuzwa amadeni akabakaba muri za miliyoni akabakaba muri miliyoni nka 200 wabyumvise neza ni miliyoni 200 ntabwo ari miliyoni 2 si miliyoni 20 wabyumvise jewe yarabinyibwire jewe ubwanjye wabyumva neza harabo numvise kuri channel yiba bavuga ngo ntabwo abantu bavuga ngo baturusha kubime we ntibakurusha kugira gute nibirego maze gemba bifite biba byamaze kugira muri systeme technique kabaye oya reka tumwe neza oya ibyo tubyihorere wabyumvise neza hanyuma jewe nagiranye ikiganiro n'umudamu umwe Rwema yari yashyizeho ibintu byitwa ngo ni enjiga asansibiriza abantu gutanga imigabane asansibiriza abantu gutanga imigabane abari mu Burayi abari mu Bubiligi mu Bufaransa muri Amerika muri Canada mu Rwanda mu bihugu bya Afrika muri East Africa benshi ubu tuvugana ingo zabeshe zitangiye gusenyuka kubera amafaranga Rwema yabasabye byagiye kwa hanze bimaze kujya hanze hari abadamu bagiye bafata amafaranga bayaha Rwema binjira mu cyo bitango ni enjiga hari abagabo bafashe amafaranga bayakura kuri konti z'imitungo y'urugo y'umuryango bayaha Rwema ngo bari mu byitwa enjiga bari bagambiriye iki rero bari bagambiriye gushinga ikintu cyitwa investment kuba bagura bakubaka nk'isoko rya soko abantu bagakodesha imiryango y'ubucuruzi nk'uko ubona shika yubatse
cyangwa se amashyirahamwe mu mazu y'amashyirahamwe Nyabugogo wabyumvise neza cyangwa se bakaba bakubaka nk'isoko rinini cyane bagashyiramo abantu abantu barikodesha none igihe cyo kigira abanyamuryango batanze amafaranga yabo bakaba bagabana ya migabane ya inyungu inyungu za bakaba bagabana inyungu bimwe muri ibyo ngibyo ryo sasa ni uko nguko byubakitse icya kabiri Rwema yarafite hari umudamu mu Bubiligi wamuhaye ibibanzi mayange ya Bugesera ndetse na za Masaka iyo ngiyo inyuma iyo ngiyo mwabonye Agasaro TV na Max TV na Ndimbati abwira Ndimbati ngo mugiye ntabonetse azajya bari wowe unkurikirana ibi bintu wabyuvuze neza kwari ukwamamaza ntabwo ibibanza byari ibya Rwema ibibanza byari by'uwo mugore wabyuvuze neza kwari ukwamamaza Bosco Empire kumurongo wa telefone ka tuvugishe Bosco Empire Bosco Empire kuko Bosco Empire nawe yamamaje ibyo bibanza akajya avuga ngo abakenera ibibanza bahamagara nimero ya Rwema wabyumvise Rwema yari umucu yari uhagarariye company Rwema yari branda wo kwamamaza ubundi wa mudamu yari yashatse Chita asanga Chita afite company yamamariza iyo ntabwo dushatse kuyivuga yego ijyanye n'ibyo ngibyo byo mudamu ibyo bibanza yego wagiye ka duha abantu kuri abandi tubatume Bosco Empire Bomba Cladinate Big energy Bomba Cladinate Atuma tuda pape Bomba Cladinate Karoli shuti yange ya magara twa kudanye kera kera tukiri batsubiza Bosco Empire wiriwe neza Yego Amahoro y'Imana nabane nawe mu karere ka Muhanga mu ntara majyepfo Yego Ndi mu kiganiro ku Ikaze TV Rwanda Impanuro TV Urugendo TV n'izindi cyano ntaramenya ziza kunyiyabonishaho bitewe n'impamvu maze kwakira ibirego birenga 10 by'abantu ngo Rwema yaba yaraririye amafaranga mu kitwa Enjiga batangaga umugabane wa miliyoni imwe n'ibihumbi 50 abandi miliyoni n'ibihumbi 80 abandi miliyoni 10 abandi miliyoni 5 abandi miliyoni 2 abantu batangiye kuvuga bati Escovia Mutesi yigeze avuga kuri cyagiye cya wa mugabo cyangwa umusore wavuze ngo yanyoye amaraso yajya kwigendera Pasteur Theogene Escovia yigeze avuga ari kuri B&B aravuga ati umuntu aramutse ashaka kujya gutwika Nyungwe akaburumwa akaburi kibiriti cyatsumuriro mu bihuru bya Nyungwe uwo mutije umwa uwo mutije kibiriti akarasa muri Nyungwe umuriro ukaka atuwe umuntu nawe ntaba kwe gusigara nawe aba yatanze ubushobozi bwo gutwika ishyamba rya Nyungwe n'urugero yatanze bati Bosco n'umwe mu bantu bamamaje ibibanza bya Rwema bati Bosco yamamaje ibibanza bya Rwema avuga ko Rwema afite ibibanza byiza cyane bati kuki watabazwa ibyo bibanza byamamazwaga ariko ku rwanjye ruhande nkavuga nti Bosco yari umukozi yakoraga amafaranga nange wayama nakwa namwamamariza wowe niki wasubiza abakunzi badukurikirana muri aka kanya bo no bakunda ibintu bimeze yego ngiye nari mfite umukire nakoreraga abamubiriki umukire wakoreraga eh no mama yego ngiye ukoreye kubwiye ngiye yamaye amafaranga iwe yaranyigiriye yarambwira ati ko nshaka kompiti ibanza biringije ni Bugesera wafashiruka nyamamariza Aramubwiye ngo ntabwo ndi buze kwamamaza ibintu ntazi urameza tike ngiye Bugesera ngiye kureba ibyo aribyo i Bugesera narahageze mpahurira na musaza bita Kampanya nareka muvuge n'ubundi nabonye hari ibiganiro bagiye bamuvuga ngo baramugaragaza yego kuva ageze isambara y'inyereka yose najyanye na kamera n'ubundi mfata ama highlight ubu video nyine buto buto ugomba kuzakoresha nyine mu biganiro byawe nagenewe kandi kwamamaza umuma yego Urwa ngiye we nta wigeze mbura n'amafaranga yabo bantu n'ubundi umuntu we iyo yabonaga ku kurinda yange. Itaga ahamagara umuntu witwa Rwema. Yego. Hanyuma Rwema akahita amuhuza n'uwo bita Kamayana. Yego. Akajya ku karere bakajya gukora mitasiyo. Ono wigeze hagati nk'uko nabikubwiye uwo mumama yarambwiye ngo nimero ya Rwema yikuremo. Hanyuma ushyiremo iya musaza wanjye bita Kamayana. Yego. Uko niko nabikoze ariko mbikora mbanje kubaza Rwema arabaze ko
umukira mbiye ko nimero yawe nyikuramo ya musaza we yego bibite mupfuye iki kinazo ati niba naramenye uyu mama biturutse kuri Rwema akaba mutu amukubise shoti nangeje zankubise shoti I'm going to go to the bank. Ubwo abona biri kumuje na mbese mane magambo abamuhamagara bashaka ibanza babaga ari bakiga ugeranyije n'abamuhamagaraga bamuganiza ku ngo za sote yego bango ubwo ibanza byaragurishijwe bagurisha ikibanza bakambereza amafaranga ariko nta n'umwe wigeze utanga amafaranga ye atavuye gukora imitasiyo ku karere kubera ko badiringagana nyir'ubwite nyir'ibibanza hanyuma ubwo njye bimaze kurangira niko nahise noneho nkuramo nimero y'uwo mugabo wita Kampayana angira kugenda nkoresha nimero yanjye yego kano kanya ushaka ikibanza anyuraho mara kunyuraho nkamubwira mu by'ukuri ibiciro ndetse n'ibisabwa ahita mutransfera ku mukire yego umukire agahita amuhuza n'uwo Kampayana kubera ko ushinzwe ibintu nyine by'amamitasiyo burokarasiyo ngira ngo niwe uyifite ku karere nyine ugatanga amafaranga ariko ukavayo n'umuntu wawe numva imitasiyo y'ikibanza cyawe rero abo ngabo bari kugenda bavuga ngo Rwema yatetse imitwe ndamwamamariza kuko sinzi uko bari kugenda bihuzahuza kubera ko nta hantu hari ushobora kuza kuza kuba gifite ahantu bihuriye ibindi na none ntawe ugeze aha Rwema amafaranga ngo uri kugura ikibanza ko ntabwo byari kuza gukora ubundi wagenda wari kugira muri imitasiyo ugasanga ibibanza ntabwo byanditse kuri Rwema yego ahubwo ikibazo gihari ntabo ngabo nyine ngo bagiye batanga amafaranga bazi ko ngo bagiye kubaka nyine ibyo bibanza ngo bakazubakamo bakazayagurisha ariko ntabwo nigeze namamariza umutekamutwe karekare ntabwo ibyo ntabwo nabikora Rwema ni umutekamutwe mbago n'umuntu asa atangiye kugenda aregwa isikoro nyine ni umutekamutwe aracyekwaho ntabwo ari umutekamutwe aracyekwaho muri y'umuntu aracyekwaho uretse ko nawe yarabyivugise ubwa mbere abivuga ko mfite amadeni arabyiyemerera rwose ariko n'ubundi akavuga ko amafaranga niho yari yakuba nawe yagize ibibazo amafaranga n'abandi bantu nyine kandi ntawe bisaba none se Bosco yego amafaranga yavuga ko yariwe n'abandi bantu gute kandi ko abantu bahaye amafaranga Rwema batayahaye abandi bantu urumva ni gute yafata amafaranga ahawe n'abandi bantu akayakira mu zindi business ibyo byahura gute no kuvuga ngo amafaranga yiwe ngo amafaranga yarayafashe ngo aribwa n'abandi bantu ibyo bintu birashoboka ntabwo wajya kuri banki ugiye kubikuza ugasanga amafaranga yawe ntayari ntabwo wajya kuri banki ugiye kubikuza amafaranga yawe ugasanga ntayari urashaka kuvuga yuko yabitse kuri banki hanyuma amafaranga aburira kuri banki se ushobora kuza gufata amafaranga ukajyana nawe muri banki runaka azajya ushaka nka miliyoni 50 kubera ko byombi aho bavuga ati wenda urabona 10 ayandi ntayari Bosco tandukanya ibyo ngibyo banki ibuza amafaranga yamuha icyemezo kivuga ngo amafaranga yawe yibwe dore uko bihagaze icyo cyemezo yaba gifite urashaka kuvuga ko Rwema yabikije amafaranga muri banki hanyuma bakayiba oya n'ubwo nibyo kugwereza uko Rwema ko rudagenze ko nyine mba byewe oya fasha amafaranga bamuhaye nyine bari bagenewe kubaka inzu y'urako bagukora bakagurisha ngo nyine z'amakirahamwe yego ayashora nyine muri bya bintu ngo ni amakampani yo muri Thailand na Vietnam bashobora kuba wajya miliyoni nk'ijana mu gitondo n'umugoroba wenda bakakungukira wenda nka 20 nuwe ngo ayatwarayo ariko ni mu bivugwa muri Thailand na Vietnam noneho we akayajyanayo biza kurangira n'ubundi bagize gute bahise bayaboroka ariyo yatanze nyine nayo bituma na ya mishinga yateguye iza kwangirika kuba babura nyine Imana ibintu byatenga igihugu kugira ngo ubuhanuzi bwayo yatanze uzabona Muyani magambo urumva rero ko uwo mushinga wo kujyana mu ntuze muri Thailand na Vietnam utandukanye kure cyane n'uwitwa Enjiga. Enjiga ni umushinga yari yateguye asansibiriza kuri Max TV no kuri MUN kuri MU Empire ibintu nk'ibyo. Hanyuma birangije rero bituma
amafaranga bamwohererezaga agezeho aza kubaboroka kuri urwo rubuga rwa WhatsApp bamubaza ibibazo ntabasubize ahubwo we akaba asigara wenyine ari gutanga ibitekerezo abandi batagitanga ibitekerezo barumirwa baraburanirwa babura aho babaza kubera yuko yari yamaze kubakubita icy'umutwe umushinga witwa Enjiga Werwema nawe yigeza kubwira bo umushinga nyine narawumvise ko nakoraga none bita ngo Chaimoro sinzi na Chaimoro nayo yizi ngo yagiyeho nzi Enjiga niyo nabonye nabwo nayibonye kubera abantu nayibenye kubera abantu bampaye ibimenyetso bampa urubuga rwa WhatsApp ibintu nk'ibyo uze gushaka wita Chaimoro nayo yaririwemo amafaranga anarenza yo muri Enjiga uze kureba uwo mushinga nawo waririwemo amafaranga arenze uko utekereza So, bivuze iki rero bivuze ngo hari ibintu abantu bareba bakavuga ngo uko byasa kose Rwema bamwe bavuze bati Rwema ni umuhemu Rwema yibye abantu benshi Rwema yemukiye abantu benshi ati kandi bamwe baramusansibirizaga agafatanya nabo gusansibiriza banagaruka ku kibazo Sabe yamubajije ati imodoka nk'iyo niyo ya mbere igeze mu Rwanda uruwa mbere rugejeje mu Rwanda ni gute wabashe kugura imodoka ubashe kugura imodoka nk'iyukuzuza n'inzu ihenze byagenze bite ati na savingaga 40% ntabwo yagaragaje ko afite n'imishinga yo gusaba amafaranga abantu byarangiza bakayabura bikamira nka wamuya gutumutse aravuga ati na savingaga 40% naryaga 60% nka savinga ibi bintu wowe urareba usanga ari ukuri Oh, you know, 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 you Hanyuma rero reka tubwire abantu Rwema yageze kuri Jean Paul avuga ko ari injiji adasobanukiwe iby'amategeko ko yakoze ibintu binyuranye n'amategeko aramusesengura bye ageze ku rubanza rwa Yongwe aravuga ati pasteur w'umujura Yongwe yaribye asesengura Yongwe nk'umuntu utari umunyamategeko nk'umuntu w'umunyamategeko wafashe uburyo bwo kwihesha ibintu by'abandi agafata amafaranga y'abana kabizeze ibintu adafitiye ubushobozi uyu muri twizere ko Rwema yize amategeko cyangwa yize ya yandi yo kumuhanda bo barakubwira ngo ikinyoma gitegura cyateguwe n'umuhanga ikinyoma giteguwe neza kiruta ukuri kutinze kugaragara Rwema kano kaza kuza kubona mu binyoma ariko bitewe n'uko umushinga kize ashobora gufanga na finale ugasanga aragiye abaye umwere bawundi wako yibye amafaranga ahubwo akaba yanafungwa Yewe namusanze kuri Libu nagiye kumusura arambwira ati nkubwize ukuri ntabwo uje kunsura atahubwo waruje gushaka ibimenyetso umenye yuko afunze kugira ngo ukore ibigano ndabwira nti nkurahiye Imana nkora ndahita nkora ikiganiro n'ubundi urumva rero ndabonye abantu kuko urumva baza wumve Korode nanjye nifungwa muzatere kamera mu mvuge ariko Rwema yavuze abantu avuga ko ari injiji batize amategeko urumva wabyumvise yavuze ko abantu ari injiji batize amategeko cyakoze nashimye umugore we yavuze ati abanyamakuru bose bafite uburenganzira bwo kuvuga abavuga ni mubareke bavuge bafite uburenganzira ntihagire ubabuza kuvuga kubera yuko buriya nshingiye ko jyewe hari ibimenyetso nifite nashaka kurekura za rokete ubu tuvugana n'ibimenyetso byo muri batanze ibirego n'abametere babona amaze kubishyikira agenda bifite wabyumvise Yego. Ijambo ryitwa ngo ni Enjiga miliyoni imwe na 50 miliyoni eshanu ibihumbi 10 by'idolari ibyo byose byakiriwe kuri nimero ya Rwema Rwema yari afite nimero za telefone nizo zakiriye ayo mafaranga kandi zibaruye mu mazina we yari ibintu bya Rwema nta n'icyamagana 3638 ku bya Yongwe Bueno, kuba mugira kubwiye ngo uretse wenda kubita wenda ibintu byirukansa cyane urumva? Ndirukansa se harwo ndi mu muhanda gye n'amaguru ngenda. Eh? Ntabwo ndi mu muhanda, ntabwo ndimo ndirukanka n'amaguru. Ese hano turi ni hehe hano kuri hano ni ku muhanda, hano ku muhanda umuvuto ko ugomba kuza kubona hari. Aho mukindi ko kugira ngiki? Amagambo umugore wa Rwema yatangaje yavuze ngo Rwema agomba kuza gutaha. Niba mumubwira ngo iyo umuntu ari gutaha iyo Yavuze ko Rwema aza gutahira kuri Libu.
abantu bagize bati Rwema yicaye kuri Bishop Rugamba Rubere jo munda funze aramusesengura amuhera mu mizi amugeza ku musatsi wo ku mutwe abantu nibavuga kuca abantu barimo baravuga gufunga kwa Rwema yari president w'imihanda kandi abantu babimenye kandi ntago president yafungaga abantu bagende batavuze siko bimeze Oya nago byakunda gute se mwacire kandi umu ubwo kumwe na Sandrine wa Gasaro TV numu cameraman wiwe turahoberana ankora muri ganza yambaye amapingu arambwira tubu noneho ndakwimitse burundu gende we president w'imihanda kuri kaburimbo ku mihanda ya YouTube urumva noneka ngo bashyira ikintu na president oya kimbaze ndagusubiza yigi inaje ku mihanda iremewe Bigi inaje ku mihanda ntiyemewe iyo ni yabamayibobo. Bigi inaje se wowe urumva n'ururimi ruvuga ngo iki? Ntabwo iyo ni itsinda ngo riri gushyigikira ngo ukoresha abakozi n'abahembe. Itsinda rishyigikiye yago rikore kubakoresha abakozi n'abahembe. Kubakoresha abakozi nka mezi umunani wajya kumwishyuza ngo akagutegera akahita kwirukana. Izo ni imvugo zitemewe izo ni imvugo nyandagazi ni imvugo z'abantu bo mu mihanda kuri munsi y'amateme ntabwo ari kuri kaburimbo kuko kaburimbo irakubuye yago ni umuntu w'umugabo yagwa arembewe yago yafashije benshi yazamuye benshi benshi bafite amazina barimo barabasha kuvuga ku yandi macano bakiyembera bakagenda bagasakurizayo hafi ya bose banyuze mu biganza bya Yago TV show rero buriya ibere rya konyeje kirazira kuri tele ibyondo yego nuko shoje mvuga ushimiye bwana Bosco reka tugushimire akora cyane pasta hanyuma ubwo uhaye umuco tubwe abantu kuhaye umuco abibazaga bati Bosco yafatanyije na Rwema gucuruza ibibanza Rwema yafataga amafaranga y'abantu akagura ibibanza agahereza Bosco impa yakabyambamaza so ubwo ushize umuco ku karubanda ntabwo akoreraga na Rwema ngo ngende mu gihugu naho nagiye urumva yego yagira uwo mu rwego runako nyenera telefone yawe ni kangahe kugira ngo ubugenza cyaha niba uguce na butazakubura ntayo bafite nayo bafite yivuga abantu bose bayumva 079 14 16 16 26 oya je none wongeye kohereza chief security jihad ku mihanda andi uzaza kugufata jihad azazana na nibo bazakuzana mu nama ariko se ko uzi ko ndwanya ubuteka mutwe gute na ateka imitwe kandi ndwanya ibyo urashaka kuvuga ko jihad ari umuteka mutwe aho yandi kuvuga wafunzwe sawa reka tugushimire ugira umunsi mwiza n'ibihe byiza urakoze cyane bwana Bosco wamwumvise Bosco impaya nabyumvise rwose hanyuma rero ego pasta kujya tuvugisha ukuri nta rugo rw'umuntu tujyamo yego nta bana b'umuntu tujyamo ariko iryo umuntu yivugiye kuri kaburimbo ku mihanda ya YouTube ibyo ntabwo twabura kubivugaho wabyumvise yego uravuga uti Rwema n'ubwiyemezi Rwema n'umwiyemezi yemeye ku Jean Paul yemeye kuri Yongwe we yagaragaje ko abandi bafunzwe kubera kutamenya amategeko agaragaza ko abandi bafashwe na RIB kubera kutamenya amategeko uribaza umuntu wafashwe tariki 6 z'ukwa 8 yego tukaba tugeze tariki ya 13 16 gutyo neza 16 ku cyumweru zari 11 ku wa 12 uyu munsi ni 16 rero icyo nshaka kuvuga ni igiki uhagaze yirinde atagwa wabyumvise neza abiyemeye ngo korode ngo ntiyahanuye ngo bikini iki nge nabivuze mu kwezi kwa kangahe k'umwaka washize ndavuga ni Rwema nutaza ngusaba imbabazi cyangwa imbabazi yaje ni nutaza ngusaba imbabazi ugabanye ubwiyemezi inzu n'imodoka biragiye iyo modoka ntuzongera kuyigendamo uko se ntazongera kuyigendamo iriya modoka se do nzamuye ikiganza Rwema na modoka ntazongera kuyigendamo iriya modoka igiye gushakirwa abakiriya bayigure kuri make wabyumvise neza hanyuma n'inzu nayo izatezwa cyamuna azagurisha cyangwa se ntazabura uko abigenza ariko mu mitungo afite Rwema hari imitungo agiye kugurisha mugiye kubona Rwema n'Imana nimugira neza agasohoka ntazongera gukandagira modoka yitwa VWT cyangwa RAV4
cyangwa ashobora kuzagura nka karava gaciriritse cyangwa kavatiri noneho imana ishaka kumuringaniza natwe tugenda muri zarafa kuko ba baraka Ruberi na piyo ni kama yavuze ngo Rwema afite imodoka ikomeye cyane ngo ihenze ngo ugenda muri rafa rero ubu imana uwishyize hejuru imana imucisha bugufi Karegeya Omar yarayasasenguye kuri ryarasi ariko asisengura nabi nk'umuntu utazi inkuru za Rwema asisengura nabi buri yaza kumpamagara jyewe mba namubwiye A B C D kandi jye sinkwera biri ntawe ntaha muzuru rye oya simbyirira imbetezi jyewe wabyumvise neza simbyirira imbetezi ntawe ndaramuzuru rye ntawe ntahiwe ntawungaburira ntawunywesha ntawugira gute iki ni igihugu kigendera ku mategeko ariko mbaze mabwire yego Niba Perezida Bizimungu yarafashwe agafungwa muri iki gihugu agafatwa kubera amategeko Niba Minisitiri w'Intebe Pierre Damien Habumuremyi yarafashwe agafungwa Niba Bamporiki yarafunzwe Niba abajenerali bafungwa Rwema ni iki cyatuma adafungwa agimagiragira Bye muramuki Muramuki Foster Ubu se uru ni urwanda rugendera ku mategeko Nurwanda utayoborwa n'amagambo y'abantu Nurwanda inyuguti y'urwanda niyo iyobora itegeko riyobora umuntu ntabwo umuntu ayobora itegeko wabyumvise neza itegeko riyobora umuntu nabandi bose babesha abantu nagufasha iki nagukorera iki nishoboye ibizana amafaranga bigende gutya ibintu nk'ibyo byose amategeko koko kubutabera kurarambuye kugira ngo gufata abantu ese ubona Rwema yakijijwe n'ubutekamutwe Bon ntabwo twamenya niba yarakijwe n'ubuteka mutwe kandi ikindi kugeza ubu ntituramushinja ubuteka mutwe uko bose kabivuga aracyakekwa imbere y'amategeko aracyekwa iyo bavuga kugenza icyaha ugenza cyaha ribu ribu ni ukugenza ibyaha kumenya ese yarabikoze ntiyabikoze yabikoze ryari yabikoreye he yabikoranye n'abandi umwiteguro yateguraga gukora iki ibintu nk'ibyo ese amafaranga yahawe yayashyize he wabyumvise neza bivuze iki rero abantu nibagabanye ururimi bagabanye umunwa bareke kubeshya bareke kuhagira no bareke kuhagira no gusiga amavuta no gutera parufe wabyumvise neza bemere ngo Rwema yakoze amakosa Rwema yihesheje ibintu by'abandi arangije gufata amafaranga y'abandi ayashora mu zindi business ziwe abatanze amafaranga yabo barira mu myotsi uramutse umenya abagore uyu munsi wa none barimo bararira hari n'abambwiye bati pastor ntabwo dushaka kuvugira kuri kamera ati dufite imiryango myinshi dufite imiryango idukurikirana dufite abagore badukurikirana wabyumvise neza nge nivuganiye n'abantu ufite urutonde rw'abantu mu gihumbi na n'abantu bari amatelefone ya gihumbi abantu igihumbi na kunumva arakayabo kuyayongera ndikwereka se se yongo aha yewe Rwema yaba yarisikorotse amafaranga aruteye yongwe wowe Iyi nkuru ya yongwe iyi nkuru ya Rwema Rwema ko urubanza rwe nibirangira bamukatiye ubu tuzavuga ko amategeko ye inde Rwema ko no munyamategeko yazabura natahe dore message y'umwe mu bantu ahanditse ngo nde Rwema kabiri Rwema kabiri uyu ni umuntu wakoze screenshot y'amafaranga yahaye Rwema amakuru ese ko mperuka nguha amafaranga kugira ngo madame abe umunyamuryango wa enjiga kuki icyo gihe wavugaga ko nimwagera kuri 50 persone abantu 50 persone muzahita mutangira igikorwa ariko yambwiye ko mumaze kuba hafi 60 gusa nyuma yambwiye ko hajemo rwaserere uyu ni umugabo wandikiye Rwema Pascal muhamahoro Rwema Pascal uyu ni umugabo w'umugore ari muri diaspora mu mahanga yandikiye Rwema mubaza ati ko nahaye amafaranga umudamu yo gushyira muri enjiga nateguraga igikorwa cyiza cyo kubaka igihugu kugira ngo mukore ibikorwa byiza mu investment nuvuga ngo beinvestingaga ibikorwa byo kubaka wabyumvise jyewe nagira ngo nkwibarize nk'umuntu w'umugabo nizeraga nkurikije ibyo avuga nagufataga nk'umugabo w'umuhanga intangarugero
umukirisitu nibindi etcetera bivuze ngo nibindi sinibazaga ko hari iby'ubuhemu byazamo icyambere ayo mafaranga uyafata ayo mafaranga uyafata nka kado icyo ni ikibazo mubajije ayo mafaranga naguhaye uyafata nka kado icyo ni ikibazo abantu ayo mafaranga twaguhaye uyafata nka kado abantu baguhaye icya kabiri abaguhaye amafaranga ubafata nk'abatagira ubwenge icya gatatu kirabaza ngo twihanagure cyangwa dutegereze kugera ku mperuka z'isi wabyumvise neza aha ikindi kiravuga ngo kuko kuko kuranje amaboko rwose umenya nibyo bintu warabyibagiwe warabeshyaga ko mugiye kujyamo ese ubona ntari amafaranga umuntu ayashize kuri konte broke mu mwaka yaba yungutse angahe ibyo bintu habyumvise arangije aravuga ngo ngiyo warudura imiti uwo ni umuntu wanyohereje ngiyo warudura imiti umugabo yoherereje amafaranga Rwema Muhamahoro Rwema Pascal ikindi nacyo twandikiye ribu kuri email ya ribu hashize igihe biba ngombwa ko dushaka umunyamategeko mu Rwanda udukurikiranira ikirego cyacu cy'ubuhemu Rwema yadukoreye uwo ni uwareze Rwema kandi umudiaspora kunumva Rwema yarezwe iyi ni gurupe si nyikweretse buriya mfite gurupe banyoherereje iriho abantu benshi iriho abayobozi iriho abaki zazi no gusatirana za hano mu Rwanda nyinshi witugira ubwoba urabyumva neza hari ibintu rero ureba ugasanga ukibaza uti ariko ibintu bimeze bite ibi bintu bisa bite bigenda bite kubera iki iyo umuntu ajya gukora ubuhemu hagira isoni buriya ni nka garase ajya guterwa ivi na Efuremu Garase na Efuremu ubwo Efuremu yavuga ati mu mateka mu buzima bwanjye bwose nta wundi mugore nigeze nandika impeta wabyumvise neza nta wundi mugore yigeze yandika impeta ariko yarabikoze Rwema nawe wabyumvise neza nta soni yagize zo gukora ya Rwema nta soni yagize zo gusaba amafaranga abantu birashoboka ko umugabo baza wumve se ashobora ko yarabikoze nk'umuntu w'umugabo ariko niyatekereza inyuma ikizaba agaruka mu ngaruka zizabaho yagira ngo yungukire mu yindi mishinga runaka ba bandi batazi wabyumvise neza none hacuruza amafaranga ataraye izo nizo ngaruka rero zirimo ziragenda zigaruka Rwema yacuruje y'abandi yagaragaje umushinga agiye gukorana n'abantu barawemera bawushoramo amafaranga yabo arangije wahita ahanga undi mushinga wo gufata amafaranga y'abandi ahita yajugunya mu bindi ba bandi batazi barategereza rero barashakisha barabura uko ariko Garase rero na Efuremu babigenje nabo kwambura no kuriganya umugabo w'abandi reka tugushimire cyane murakoze cyane ubutumwa wahaye Rwema ni uwuhe wamuhaye ubutumwa natanga ni uko Rwema namusabira ngo Imana imworohereze kandi mu by'ukuri kuba yemera icyaha ni ibintu bigize yemera ko amadeni ayafite no ku mashosho media agiye avuga ko afite amadeni menshi cyane n'uyu munsi wa none yemera ko afite amadeni menshi cyane ariko kandi ukibaza ese aya mafaranga yishyuzwa koko arayafite azayabona azayishyura wabyumvise neza so ikindi urashaka kusoresha ijambo rya nyuma nabonye hari umuntu uri gutabaza ariwe umugore nabonye gutabaza ribu witwa Penina umugore utabaza ribu witwa Penina wamubonye Penina namubonye atuye ku Gisozi mu murenge wa Gisozi mu karere ka Gasabo umujyi wa Kigali avuga yuko hari umudiaspora wahaye miliyoni enye Presire ngo azimushyikirize sinzi sira miliyoni zose hamwe n'umunani ibi bintu rero nabyo tugiye kubikurikirana niba Presire imodoka zingahe agendamo ari ibitsi bantu n'ibibazo by'abantu nabyo tugiye kubikurana yewe ntaramubona Penina ndashaka kubanza kwibonana na Penina amaso mu yandi akambwira akantu ku kandi hanyuma Presire nawe
icyo gihe nawe Boribu nawe ubuta ukoko kutabira ntabwo guhinye nawe kwa mugira nawe kwa mugira eh Ribu ariko ndi dukora byose Ribu iratureba Ribu rimaso Rwanda Investigation Bureau kandi bakora neza ah Ribu ikora neza Ribu ikora neza Brazil rwose ntabwo iyo bintu nari mbizi najyaga numva abantu bavuga ngo Brazil ariko simbizi ariko Brazil niba ari ukuri koko kuzima waruduri imiti MTN ntabwo yimutse ntizigera yimukira cyahari ibimenyetso bizagaragara uwohereje amafaranga nawe aracyafite screenshot aracyafite ibimenyetso ibyo byose bizagaragara ko nibwira yuko umudamu nkuriya nka Penina ntabwo yaza gusebya umuntu nkuriya byaterwa bashobora no kumunesha no kubateranya reka mbaze nkubwire Brazil ibyo bintu sinarimbi muziho nagiye numva abantu babimuvugaho ariko sinarizi ko ibyo bintu bihari ariko mu gihe byaba bibayeho cyaba ari ikibazo ntabwo narimbi muziho ubusikama burakazi ubusikama nyine ubuteka mutwe ubuteka niba ari ukuri ubuteka mutwe buragwiriye muri yise ubuteka mutwe buragwiriye muri yise urabona umuntu yizera umuntu ngaramubitsa amafaranga akamutuma mu Rwanda uzankore iki niki erega icyambere wari uzi ko harimo no kwangisha abatura abantu igihugu cyabo niba umudiaspora atumye umuntu amwize ati ndashaka gukora ibintu mu Rwanda bya bintu bikanyerera bikabura nuvuga ngo icyo gihe arimo arangisha umudiaspora umudiaspora intara ya gatatu arimo aragisha intara ya gatatu ibikorwa remezo byabo mu Rwanda kubikora mu Rwanda gushoramo imana basereka tugushimire cyane ndabona hari ya stage imeze neza tugiye kubikurikirana biriya murakoze cyane reka nawe tugushimire dushimire abadukurikiranye ku Ikaze TV Rwanda Ikaze TV Rwanda niyo yonyine gusa wasanga ha makuru acukumbuye adafite imbeho kandi kindi ku Mpanuro TV no ku Rugendo TV namwe tubashimire tubabwire ngo nakagaruka cyawe cyane murakoze cyane banje kubashimira kuba mwitabira ubutumire bwacu impamvu yo kubatumira ni urugendo rushyashya dutangiye rw'intoranwa TV twifuje kuba twasangira n'abo dufatanyije muri uru rugendo rwa izi mbuga nk'uko babivuga njyewe nabibabwiye nitwa Jimmy Mwawe n'Imana mfatanyije na Zikeri na Hori n'umuvandimwe Shafi ni umunyamakuru uzakurikirana ibi ni ubunyamakuru n'uriya azakurikirana ni umunyamakuru ariko uzababaza ku bijyanye n'imikino na entertainment bisanzwe Ezekeri n'uzakurikirana ibikorwa byose by'intoranwa TV cyane yuko twe umwanya munini tuba duhugiye mu bindi ngo niwe kubaha ikaze mwisanzure murakoze Jimmy arakoze cyane kuko abitangiye abashimira natwe twabihereyeho tubashimira by'umwihariko ko mwitabiriye ubutumire nk'uko rero amaze kutubwira icyaduteranyije ahangaha kugira ngo nk'uko n'undi muri ahangaha ntabwo mwaza kuhava gutyo gusa hari abifuza kubabaza ibibazo mu kandi kanya n'ibiza kubaho turaza kumva ijambo ry'abangaba n'ubundi turi kumwe ahangaha yaba Ezekiyeli yaba ndetse nahori cyane ko murabizi ko Ezekiyeli asanzwe akubitira abantu kuri Cyamuka TV niba agiye kwiba Burundi na araza kubitubwira niyo mpamvu nyine twifuza ko ko muri ahangaha wagira ibibazo abaza no muvandimwe Jimmy yabimubaza ibibazo byo ntago biri buze kubura kuko tubereyeho mu buzima bwo kubaza intoranwa TV ni YouTube channel wenda yita ko ari nshya kubera ko ubundi bwo mugiye gutangira urugendo ntabwo bishye urebye mu Rwanda buri munsi YouTube ziravuka muzani cy'abanyarwanda ku buryo nituza no kuvuga ngo intoranwa TV abadukurikiye bari buze kujya kuri YouTube yanyu gukora subscribe nk'uko wenda uyu muntu ari gutangira YouTube akomeza abishishikariza abantu no we mwihariko mufite ibiganiro byanyu bizakurura abantu
bitandukanye n'ibyo basanzwe babavuna ku yandi ma YouTube kuko yo gutangira YouTube bese bakugomba kuzana umwihariko nyine kugira ngo ukurure ba bantu bari basanzwe bari nahandi nawe bajye bagukurikira murakoze ukuvuga ni ikintu cya mbere kituzanye nk'uko bisanzwe tuje gutanga ubutumwa ku banyarwanda bari mu gihugu n'abari hanze yacyo muri make ibiganiro bizajyaho ni byinshi biratandukanye ifite umurongo wa gospel cyangwa ni oya ntabwo ari gospel gusa n'ibishego oya nanone biragoye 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 kuba hajyaho ibishego kuko twararizwe kandi ikindi cya kabiri nta nyungu yo kwamamaza ibishego yego bavuga ati tuzareba content ku byo ari byo byose ariko bigirira umumaro umunyarwanda ndetse n'uri hanze yacyo even n'abari bo bose tu ntabwo ari gospel gusa asa mu gakire nunganiye Jimmy mu by'ukuri nk'uko mubizi content abantu bakurikirana content iri kuri channel runaka iyobokamana bayizi nk'iyobokamana ikaza tv ni ikaza tv urugendo online urugendo tv baraka tv simu jesus tv ni amatika abanyarwanda bakunda amatika urakoze cyane wowe ntabwo ubibamo reka tugufashe bivuze iki rero abanyarwanda bakunda amatiko wadyumvise samugacyo bari kwita amatiko tv nyine oya buretse niba wa amatiko arahanyura ndabyumva neza amatiku cyane ni samugakire yahuye na korode bafatanye mu mashati ibyo ni byo abantu bakeneye kwibonera bikemu wa yobokamana yakubitanye na bishop gerard mugisha wa mugisha tv rwanda wabyumva neza kwa kanaka burya kanaka ni indaya twayatwaye umugabo w'abandi wabyumvise neza so ibyo bintu rero ndumva nituza kugera ku munyamakuru batweretse nyiramuje kuba umunyamakuru w'intoranwa tv ibyo bibazo bikwiye kubazwa cyane bigasubizwa Ezekiel na Huri abo bantu babiri nibo bagomba kuba badusubiza ibibazo nk'ibi ahubwo nabanza mbwira impamvu aribo bantu yahisemo kuko yarasanzwe wenda akurikirana aba influence ese nibo yabonye bashobora gushobora uwo murongo wari uvuze ujyanye n'ayo matiku Ezekiel kubera iki Huri aribo wahisemo nababonye mu buhanga n'ubushishozi bitamo kuba twakorana muri muri uwo murongo korode yavugaga oya na gusa je bivurwa burabugora no kuvuga ati muri make kubwanjye nge nabonye mu buhanga butari ubwo avuze ariko nabwo mu bibabajije wabonye ko babona icyo basubiza barahari ntaho wagiye ntababaze ese kiye wenda uraza kuvuga cyane kugira ngo amajwi aze kubyumva neza korode we arakuzi cyane navuze ibyo muziho naho navuze ibyo muzi akuzi nk'umunyamatiku tubwire rero amatiku mashya ugiye kuzana ku ntoranywa abanyarwanda se bazeho mutikurane tubwire imigabo ubaze n'ibishaka yamuhaye akanya wihangane kuko wowe ntabwo ubizi turi mu ntuze kandi abantu bari bwa porodi muraza kwihangana rero ntabwo turaza kubigira urwenya na burage muraza kwihangana baraka mbere ko tuza bwa porodi ngiyoboye reka nkomeze press conference ni press conference ntabwo turi mu kiganiro kuko umuntu wese aravuga ibyo yishakiye n'ibyo wumva uko bimeze turagendera kuri gahunda ihari iteganijwe urashaka ibindi turaza kubikorera hanze mu kandi kandi mu kiganiro kuko ino ni press conference ifite uko izaza kuyoborwa ngira ngo nk'uko Jimmy yarabivuze nimba ufite ikibazo wabaza Jimmy ariko nibyo wari ufite ariko reka Ezekiel nabo bazaza abanze nabo batubwira n'ubu nandi bara nandi mwenda bazaza Cheri umva bara nandi mwenda bazaza Cheri urugero n'ibishaka yamuhaye akanyina aravuga ngo kanyoko wa masewe wabikiwe n'ibindi tudashaka kuvuga Huri ibi bintu nibyo agomba kwa porodinga ku ntoranwa TV
cyangwa se za prodinga haleluya yesa agira neza arazura azura bapfe yesa agira neza aha ibintu rero niyo dushaka kubaza Ezekiel ariko pastor Jimmy yavuze ngo baje gutanga ubutumwa nyine baza wumve nibishaka yavuze nimba babyumvise mu butumwa nibyo bazatanga cyo ubwo Jimmy yavuze ngo baje gutanga reka nisubirize cyane Jimmy ajya kumpitamo nuko yambonyemo ubushobozi ambonamo ko nkorana umurava yego yumwe ari kwihereye nko kuri YouTube channel yange ni YouTube na nashinze nakoze yitwa ngo ikihugu yivuge byanje ni Kiranuka TV ndi editingira nkikamerera urumva rugiye gutangira cano kareba nk'uwo muntu mu byukuri birumvikana yuko uwo muntu yego yagukorera neza ibikorwa byawe so rero twebwe Jimmy ni umuyobozi wanjye nta kintu na kimwe nshobora kwemera ko kijya ku ntoranwa TV kitari muri plani y'ibyo we atekereza yavuze ati jyewe nje gutanga ubutumwa ntabwo intoranwa ari Kiranuka TV mwabyumvise mu bitandukanye yaratoranyijwe ni intoranwa TV yari isanzwe iriho itaragera mu biganza bya Jimmy ariko umunsi yageze mu biganza bya Jimmy ni ya Jimmy Jimmy rero niyo mpamvu yayiteguriye ibice bibiri yayiteguriye igice cya cy'imikino yego n'imyidagaduro n'imyidagaduro yongera kuyitegura n'ikindi gice kiri gospel ni ibice bibiri urumva ni sekira iri na gospel nk'uko tubivuga ariyo mpamvu ifite abanyamakuru babiri harimo uwo mu gisata cy'imyidagaduro aricyo cy'imikino akabamo n'uwo mu gisata kiri gospel ariyo mpamvu mwabonye twagerageje gutumira abantu bose twagiye dutumira twatumiye n'ababishopu abapasiteri mwabibonye abaprofete Mosese y'ubukamana twagiye dufata impande zose kugira ngo nazo zizafatikanye natwe gukora uyu murimo Ezekiel urabizi neza YouTube iragora cyane ni ukwihinga kugira ngo umuntu agere nizera ko ni YouTube channel ya business uko byumvikana kuko abo banyamakuru ntabwo bazahembwa amabuye batoraguye mu muhanda bazahembwa amafaranga siko bimeze Jimmy Jimmy rero ndagira ngo mufashe gusubiza kuko Jimmy ibintu by'imihanda ntabwo bimenyereye nta kibazo icyo ukenera cyose ukibaza yego Jimmy ibintu by'imihanda ntabimenyereye yarabikunze barabyumvishwa yenda arabishima bituma gura YouTube channel yitwa Inkorwa TV ariko kugira ngo azabone igihembo cyo guhemba abo bakozi babiri nuko agomba kuba yakoze ibyo abantu bakunda kugeza ubu ngubu abantu tubariza abantu muri rusange dukeneye abantu bakeneye kumenya ligne editoriale y'Intorwa TV ni iyihe abantu bagomba kugenda kuko nihazamo gospel abantu bahimbaza nihazamo kuririmba hakazamo kubwiriza ntibabirire bakareba ibyo hori yakoze hori yasanze mpano y'Imana arimo aratanga amafaranga arimo agiye gute ibyo bakaba aribo byo bashima bikema arimo arabaza abantu ngo uri pastor uri bishop bakaba aribyo bareba bagasanga Baraka TV arimo arajya kubaza abantu Brezil yatwariye amafaranga ibyo bakaba aribyo bareba bakabaza pastor Kozi gujya se bigira urusengero he bakaba aribyo bareba bya bindi by'umukino bikaba bigenjeze bizagenda bita icyo gihe muzahindura ligne editoriale cyangwa se murakomeza imwe muri kubera ko natumiye Pastor Claude kandi muzi nk'umunyamatiku ni ikimenyetso kigaragaza ko Pastor Claude mukeneye ubwo tugiye mu matiku banza witoze ninjye gutumira Pastor Claude bazabona ko natumiye Pastor Claude ngo bamuzi ibyo avuga ababikunda bazamurera none niba batabona Pastor Claude niyo mpamvu natumiye Bishop Gerard Mugisha umunyamasengesho tujya dukunda kumubona ku musozi yagiye gusenga nzajya gukura niyo audience ya Bishop Gerard ikibazo ntabwo ukora audience kuko namuzanye muri conference kuko nawe akeneye kuzakoreshwa cyangwa se kuzabyazwa umusaruro w'Intoranwa TV nazanye Bishop Gerard kuko akeneye kuzamubyaza umusaruro w'Intoranwa TV
Niyo mpamvu nagiye mfata Fatima. Bikemu amuzanye nk'umuntu ugomba kukubaza niba ukiri umuhanuzi. Bikemu ntabwo namuzanye nk'umuntu ugomba kumbaza niba nyiri umuhanuzi. Namuzanye nk'umuntu ugomba kubyaza umusaruro kuko mukene hari biri muri we. Moses wamuzanye nk'umuntu ugomba kwemeza ko kuba inzoga atari icyaha. Azinywa. Murakoze cyane reka ibibazo bya Claude bihagaze wasoje kubaza ibibazo nimba ufite ikindi kibazo yabaza by'umwihariko Hori Merci beaucoup nitwa Onika kuri 45 ndetse na Free TV ikibazo cya mbere Jimmy yarimo apresenta abantu uranga yapresente Ezekiel Hori n'uramuvandimwe wundi ntabwo yigeze apresenta Pastor Claude Gerard Bikemu ndetse na Prophet Moses bari imbere nk'iki ntungane ikibazo kirangi uretse ntabwo udasoza njyewe wowe mu magambo yawe wavuze usobanura impamvu uranga wavuze ko wifashishe nk'abantu uzifashisha mu bigiye bitandukanye mu biganiro ndabaza kuki ari wowe wazanye kandi hari n'abandi benshi uzakenera bazaza ahangaha kuri channel yanyu kabiri kuba wowe naho rimwe yahiswemo kugira ngo mukoraye nawe n'uriya muvandimwe wundi Shafi bivuze iki kuri mwebwe ni iki bizahindura ku buzima bwanyu ubwo ndashaka buraza kubifata mbariza rimwe ikindi kuri Hori yari kuri channel yitwa Zamuka TV aje kuri ngi yitwa Intoranwa TV ni iki cyabaye kugira ngo bakurokore tubakuze nahangaha na amafaranga cyane n'ubwo kutumvikana kwawe hagati yawe na Bishop Brigitte kuri Ezekiel uzabishobora gute gukora kuri kiranuka yawe hari n'inshingano ufite zo kugira ngo ukore ku ntoranwa kandi kwiye kuzamuka kandi koko imbaraga nyinshi zigomba kujya ku ntoranwa kuruta kujya kuri kiranuka murakoze cyane murakoze ndabanza mbere ku kibazo cya bene data natumiye kamere kuri Bishop Gerard Mugisha muramuzi mwese by'umwihariko abakunzi ba kiranuka TV no ku ntoranwa muramuzi twagiye dukorana ibiganiro bitandukanye n'umugabo w'Imana nkunda kandi nkoza ku mutima ntabwo nifuje rero kuba nagirirwa icyizere cyo guhabwa uyu murimo ngo nifuze kuba nabihisha inshuti zanjye namusabye yuko yahaboneka nk'umuntu ukunda kumfata mu mugongo aho rukomeye rero naramusanze tugirana ibiganiro twebwacu twagiranye wenda araza kwivugira ibindi akagasa naramushimira yuko yanyemereye gukorana nanjye muneza amatwi mirangara ndamushimira profete noheri gukorana nanjye rero imana imugisha ndumva ari icyo kintu monaho riko yazamfasha eh ariko mugiye nanone nabona ibyo mushinze atabigezeho eh nawe arabyumva ariko agomba gukorana umurava mu izina rya Yesu ariko namwisima kubera ko ari umunyamurava Hori yabajijwe ikibazo cyamukuye kuri Zamuka TV kwa Bishop Brigitte Mukanziga nk'umudamu witeje imbere wari warahaye akazi Hori nk'umusore mwiza wabaye umukameramani ku Membro TV ukora neza ukamera neza wari umaze no kuba umunyamakuru w'umwuga mu buryo bumwe cyangwa se ubundi na amafaranga make yamukuyeyo cyangwa se hari byo tumvikanye na nyirabuja nicyo kibazo cyabajijwe na ndo kibaje ni Samu Gakire Samu Gakire ni Onika ni Onika reka nsubize uravugira use no wicheza umwuka hano ari bireka nsubize ni Onika by'umwihariko nsubize na Samu Gakire ndetse na Pastor Claude bena mbere reka mbanze nshimire Bishop Brigitte mubyeyi nasiye tubana nabi twabanye neza yafashe neza n'umwana mu rugo ariko iyo kigeze uri umwana mu rugo hari imyaka igera umwana akava mu rugo akajya gushaka ubuzima akajya kwiyubakira igihe kindi cyagera ukanubaka nawe ugakora umuryango niyo mpamvu rero nanjye ubwo sinzi nimba abantu bumvishe nsubize Pionika Brigitte nashyizwe dupfa
numubyeyi wanjye no ngubu twadukorana ibiganiro byinshi twatuvugana kenshi gusa kimwe muri cyo ibonye mu mazi hari ifi nini ufata inini aho usanga usobanuye kuko twe tugize akabazo kuko nicyo gitumye nicaye hano imbere yaravuze ngo iyo umwana akuze ashaka kujya ajya gushaka ubuzima aha twari twibagiwe ngo mbese Bishop Brigitte wabaga kwa Brigitte udahembwa yakugaburaga ibiryo gusa nyuma ntiyaguhemba ariko uravuze ngo iyo ubonye isamake no mu mazi ukabona inini ufata inini bivuze ngo isamake no ninde amake yabonye menshi ntabwo ari cyo bisobanuye ntabwo wari uko nemega amafaranga makeya cyangwa ariko wahembwa ahubwo icyiza cya experience mu kazi nawe Pastor Claude ufite icano yawe ntuyikoraho ukora ku y'abandi hari cyangwa ukaba ufite indi ukoraho na Samu Gakire yabanje gukora ku rugendo bafite icano gake gake nanjye uko bizagenda nibaka bishobora kuzarangira nanjye ngize cano yanjye niyo urwo rugendo nanjye ndimo niyo mpamvu ikindi ni ikimenyetso kigaragaza yuko ari umukozi oya ndanatekereza ni uburenganzira bw'umukozi guhindura ikigo kimwe akajya gukora apfa kuba atashwangira nyina apfa kuba atahemutse ahubwo uwo byababaje ni indi niyo wakabaye ahubwo kuba yateye intambwe Ori urebe we urebe ukomeye ari reka tubaze ikindi kibazo nange ndabaza ikibazo cya mbere intoranwa TV sanwegera ba mikoro ndibwira ko ziri buwe zinyumva ariko ntimukire muri frame abanyamwe oya ntago intoranwa muratubwira ahantu mwakwiriza izina kuko uretse no kuba ari ubwa mbere turyumvise rirasa nirigoranyemo no kurivuga hanyuma ni muratubwira inkomoko nyine iryo zina ry'intoranwa n'impamvu ari ryo mwahisemo hanyuma ikindi munatubwire hari ikibazo bigeze babaza ariko gisa n'ikiburijwemo nticyasubizwa neza mutubwire uburyo muzahuza content ya gospel na sakira kuri chan imwe mu biduhurize kuko ntitubimenyereye hanyuma mubidusobanurire murakoze icyo cyambero ushorejeho nicyo gituma yitwa intoranwa icyo cyambere usorejeho kandi intoranwa ni izina ryakomotse kuri imwe muri korali twaririmbyemo kubera gukunda iyo korali numva najya nkora ngendana iryo zina ni abantu batoranyijwe cyangwa ni ibintu intoranwa TV ni abantu batoranyijwe kandi urabizi ko ijuru ni ry'intoranwa murakoze cyane urumva inkomoko yaryo ndayishubije ni ntora ngorata yaba ari abakoze siporo ni bakoze amatiri bazatora ahubwo kwitoranyiriza ahubwo ngiye kubaza Jimmy nk'umuntu twegeranye n'ubwo ndi mu kiganiro hari igihe amaze nsubiza uriya mugabo mbere yuko mubaza mbere na mbere kamanze nshimire ku kibazo ubajije ariko nawe ukorera kuri YouTube nkeka ikinyamakuru ukoraho gikora umuziki kikakora n'ibiganiro bisanzwe nimba njya mbibona yo muri gucuranga byose ni gospel natwe tugiye gukorera nta mukinnyi w'umupagano ubaho barasenga ushobora kumukoresha natwe ibyo nk'ibyo mukora bikabihuriyemo hamwe ndumva musubije Jimmy ikibazo mbaza nihagari mbaze Jimmy mu bibazo duhura nabyo bya buri munsi Jimmy duhura n'ibibazo bya buri munsi rimwe na rimwe kenshi umuntu akaba yakora inkuru hakaba uwo idashimishije wavuzwe kuri iyo nkuru ntimushimishe akaba yakerekeza muri iyi irindi zajya ihamagara aho rica ngo zajya ihamagara Ezekiel ni wowe ubimenyereye murakoze cyane icyo kibazo cyumvikana murakoze cyane nk'uko nabibabwiye mbere yuko ikiganiro kijyaho tuzabanza ducishe mu busesenguzi ntidushaka kwitiranya Rega natwe turabukora nta umenyewe wasubije ibindi byose ntuba tuzafatanya twese ntabwo nabatereranye tuzagenda neza sante ndagizwe kandi musozo cyane ikibazo nshaka kubaza ntabwo ndakibaza abanyamakuru muri hano mu magare ya Macano Money ese mwiteguye gufasha intoranwa twe mutubyita pinning cyangwa mu buryo bwa community cyamwicaye hano gusa mwaje kunywa gusa murabyemeye tugiye kuzatubona ri mu ma community yanyu ndagira ngo bava aha babivuze reka niyere bagiye ngisubiza kubera ko kiroroshye cyane yego
kupininga cyangwa gushyira muri community ni bumwe mu buryo bwo kwamamaza ni bumwe mu buryo bwo kwamamaza ihangane hano babaye bahaye intwaro nyamureka ni bahaye abanyakabaca ndakeka ko nibi biganiro turi gukora ndakeka ko ni press conference zikamera ziri hano kuba zose ziri buze gushyiraho ibi biganiro harimo ijambo intoranwa TV uyu ni umusanzu ukomeye wo kwamamaza icyo nihari ariko nibijya gupininga cyirira muri community nakazi biterwa n'imibandire y'abantu ni business ibyo reka by'imibandire tujye tubishyira ku ruhande ko ni business nta kigo gikorera mu kindi ubwo habo bwumvikane bw'ibigo cyirira muri community byo biningira hakaba uburyo habaho ayo masezerano y'imikoranire yego ngira ngo burezi basubijwe yashubije murakoze reka maze ikibazo cyane simujiza asengera mu mikoro ecara aho ngaho mujye muvuga n'ibinyamakuru gukora kugira ngo tumenye neza njyewe nitwa simujiza simura simujiza Steve ikibazo mfite ni ikibazo ndabaza mwebwe mwese ko muri hano hari umuntu muri kano kanya wumvise ko mwahuye akumva ni ibintu byiza cyane ariko akaza kubabazwa no kumva muri crowd yuko ngo mukora amatiku ese mukora amatiku kugira ngo amatiku akomeze abeho cyangwa mukora amatiku kugira ngo dukemure ibibazo bihari icyo ni ikibazo cya mbere cya kabiri ese kiyeri nashimishijwe no kubona atumiye abantu benshi cyane tuzi ariko nibishaka ko utamutumiye mu bandi bantu ngo kuki mukora amatiku ngo gabatiku ngo abantu bazayumva wowe ko wafashe umupasiteri wavuze ngo dore imboga agiye gukenyuka ukamushyira kuri channel yawe akaza kibarwa ngo nibishaka ngo nata ngo nadahindura ngo agiye gupfa kuki muhora mu we ntabwo nje nkunda abantu bankora mu kaburungu shoga intwaro ngo TV niyo channel twaje kumurika dutangariza abanyarwanda aba diaspora aho muri hose ni mu byanga nyine muza ni birareba ariko ikihangane bo ni hano bativi bakibonye hano hejo no mwijuru bambye ko babyeme ariko we ntabwo ushobozi na mufite bwo kuburaho nge nitwa profete urakoze imana ubwo mugiye uyu munyamakuru nyonge kubaza ibyo bintu ntabwo uyu kamatiki ubuse ndiye kurusha amatiki wawe kasta mutwe kasuhuye ese kiye ikora hanga hara ambye ko hanga cyakora ni wara TV ndayemeza ayigenda kapaze sose asubize murakoze cyane hari wari wari atese ni simujiza sobaje simujiza ntabwo cano ari amatiku cyangwa abantu bagira amatiku ahubwo ni ukugira ngo abayagira cyangwa se abayateye cyangwa abayateguye acike tuvuga ibintu kugira ngo abantu babibone babyigireho kugira ngo babireke ntabwo tuvuga ibintu no kugira ngo abantu babigube niba bavuga ngo umuntu yatwaye umugabo w'abandi tuba tubivuga kugira ngo wa muntu ni nakunda ku mutima abireke nko mu rugero tubaze iminsi tuvuga kuri Garance na Ephraim Garance Ephraim Rwema arafunze yigishaga amategeko none byageze gutyo ibintu nk'ibyo byose rero ntabwo tuzara amatiku twebwe ahubwo twebwe amatiku iyo tuyabonye turwanya amatiku urakoze cyane reka subize ikibazo bambajije ikibazo cy'uko ntatumiye uwo si muzi uramuzi nawe nitubere nemunega amatwi tubere umukirisitu uramuzi ntumuzi nyine munega amatwi hari umuntu ugomba kumenya n'ubutagomba kugira gute kumenya
icya kabiri niba umuntu akubwiye ngo aho tuzahura uzasenga Imana nta muntu wihamagara urupfu abishaka iyo muhamagaza hano akaza azanye inyundo cyangwa ikindi kintu ninge wari kuba wihamagariye urupfu rero jyewe ntabwo najya gufata umwanzi nkuko Imana itatumira Satani mu ijuru niko nanjye ntatumira umwanzi wanjye ahangaha ndumva gishubije kandi uwo mugabo nimwongeye no kumuvuga ahangaha kunsaba imbabazi ni kimwe kunsaba imbabazi aguciyeho ntabwo ari igisobanuro cy'uko yasabye imbabazi kuko wowe ntabwo ariyo yakoreye icyaha sibyo uwo yakoreye icyaha ni njye yakagombye kumpamagara akiyesikiza tugahana imbabazi ujya kubica uburyo yabonye uburyo bwo kuntuka ni nabwo buryo yari kubona bwo kunsaba iki imbabazi rero abantu bose nibakankura ibyangu baze guca kuri Pastor Claude kandi ajya nancaho babanze kumusaza reka mbashimire ko mwafashe umwanya wanyu mukihangana mu gihe kimanye kitari gito kakagitari na kinini ariko mwakoze cyane kwihangana aho mwabonye bitagenze neza bitagende neza bihangane nsoza mbashimira ariko mu gusoza none ntago twareka guha microphone Jimmy ashobora kuba afite icyo yatubwira cyase yadusaba cyase yadusezeranya nk'uko n'ubundi adutumiye ahangaha Jimmy umwanya ni uwawe ariko njyewe nsoza ndabashimiye ubwihangane cyangwa se ubwitonzi mwagaragaje ibyo mwabonye bitagenze neza mwihangane ariko wenda bashimiye murakoze reka nanjye mfate umwanya nongere mbashimire kuba mwaje Imana ibamire umugisha kandi message nabaha dukundane tureke gutera imbere gushyira imbere ibintu by'amatiku cyane niba umuntu avuze ku kintu reka ko abakivuze akebuye mugenzi kugira ahinduke undi nakabifate nk'aho byabahirwa byacitse cyane murushaho gukundana kandi Imana ibamire umugisha murakoze.